harasa nkaho hari undi muntu hari kidobya hagati y'abantu hari undi muntu cyangwa arahari wowe uvuga gukoresha gafuni wajaga hagarara hagati yaba kajya bwirira ati wowe kotaga gafuni ntaranogwa ariko uyu akavuga toya kambe mukubisa umuhini wenda bizumvikana ndabashuje abakurikiye umuryango TV hano turi mu Karayifumbwe nge ndi Joseph akuzwe mu remye ndi kumwe na mugenzi wanjye Scovia Mutesi Scovia CPF ndi hose ariko sikuguma mu nzi tafite ikintu kirimo ariko ndimo turacyari muri guma mu rugo turacyarimo anima ubwo nandi makuru avugwa turi kubona umwanya wo kuyumva by'abantu banana kuri WhatsApp ibyo nta kintu kidasanzwe n'abarwayi bakomeje kwiyongera n'intara nazo n'imibare yazo yazamutse ariko abantu bashyira mwigiranye bakavuga bati no gupima abantu nabyo byiyongereye ibipimo ni byinshi gusa ntitwajya tubura gutanga ikiganiro icyo ari cyose tuvuze kuri COVID nuko abantu bakomeza kwirinda abantu kandi bakaza koroshya gukurikira ibihuha hari ibihuha bivuga ngo umuntu ukingiwe arapfa nabibonye mu nkuru zimwe na zimwe ngo abo bakingiye barapfa mbere y'uko COVID yica uko biri kose ntago nemera ko igihugu gishobora kujya kugura uburozi bwo kwica abaturage hari ibibavugwa byinshi harimo abantu ku giti cyabo bikundira ibihuha ariko dufite mu buyobozi buri muntu ayobora icyo yize yaba ari ministeri y'ubuzima yaba RBC n'abantu bakora n'abaganga muri rusange bari mu kazi kabo kuva rero bagura umuti ufite ikibazo cyo ntago ndi kubibona icyo nemera umuti wose umuti ugira effect ugira ingaruka ku mubiri w'umuntu ariko tandukanye n'umubiri w'umuntu bashobora gutera urukingo ngere bigeze bankingira yellow fever hariya bitu marari umushwizo cyangwa umuriro yayo ni neza neza ukuboko numva kwagagaye abantu batangiye kumbwira bati harabo baguteye baparalize undi nawe ukabona nta kibazo afite ariko mu minsi nk'ibiri birashira nta nubwo ngira inkovu yaho baruteye ariko numvaga bakangwa ati hari igitifu w'akarere kamwe gaturi i Kigali baruteye baparalize sinyine abantu bazana inkuru nyinshi ko n'abantu kubaho ko ntaterura ubundi izo nkuru ziba mu nsengero niyo pasiteri ahaguruka ati hari umugore yaturamutuye mu ngunguru uba muri etaje Kibagabaga nta nimero ya telefone nta mazina bwe y'abakristu ariko twese hamina haleluya ati ndamuzi ati yabaga mu nzu ati umugore Imana yakoreye ibikomeye nawe yabikomera yabikora rero ibihuha nk'ibyo birahari ariko icyo gihe bavuga bati icyo bati nuko bitanya tukuba kugiye kuba paralize ati n'uruhande ruzabe paralize tekereza bikubwiye uta wari ugiye kwikingiza hari undi wari uwikingije avuga tukuboko kurara hari undi wari uhari hari undi wavugaga nawe cyangwa se n'ubu kubwiriza abantu ati mwitegura urukingo ruzaza gusa bazaba uburyo ruzatangwamo agomba kuba uburyo agomba kuboneka amakuru ku rukingo mu by'ukuri abahanga babishoboye niba badashobora kutubwira akantu kandi mu bigize urukingo ariko bashobora kuganira uburyo inkingo zikorwamo muri rusange baha abaturage amakuru nizera ko minisante ifatanyije na RBC n'abandi bahanga mu nk'abaganga ba doktor bazakomeza mu biganiro bitandukanye no kugira abantu inama ku rukingo rukora uyu munsi tubifumbwe twambuke Scovi ndagira ngo hashize hafi imyaka itanu kuva na 2015 hari uburyo noneho bitu abaturanyi tutabanye neza mu buryo bweruye hari abagande ubugande ntago rubanye neza n'u Rwanda mu buryo bweruye hari uburundi byagezeho bunavuga ko Rwanda ari umwanzi warwo hari Kongo yo ni navuga ko muri imenya ni ntaho bahagaze ku nyama biterwa n'uwo gutanze abantu barisanzura ariko ntago byari bimeze neza hari imitwe irwanya u Rwanda ku buryo byari ibintu bitoroshye muri ra myaka perezida w'u Burundi yarayatunguranye perezida w'u Burundi yatunguranye umwami ngo yigeze bamuzanira umugaragu bamubwira ibyo yakoze ukuntu ari umugaragu mwiza aramureba ati baguha inka niyayo arayitahanye nyine acyuye inka niyayo ngo ni inka ifite n'inyana
bangira ngo n'abadotcom bumve inka ni yayo ni yayo cyo bivuga batazajya ngo ni ikiziriko batajyaho ni umugozi bayambitse cyangwa yayo ni umurizo cyangwa ni umurizo bamuha imbyeyi mu by'ukuri ifite inyana yose umuntu kuguha imbyeyi cyangwa inka ni yayo burya baguhaye ikintu gikomeye pe vandimwe aratahageze bukeye sinzi ngo amahano yakoze kandi bati uyu ntitwamwiyice reka tumushyire umwami amwiyicira amenye ko wa muntu yagize umuntu wakamugabira ari ikigwari mugeje imbere bamurega ibyaha bye twose bimwica bimunyagishije bikamunyagisha bikanamwica nase kubyumva ati senya kugira imana dore n'ubundi ngiye gupfa ariko ka nkwibariza ndati ugira indi mizinga ndatindimi yatindimi ugira zingahe rwose mu kanwa kawe mama ati umuntu usagira indi mizinga ngira rumwe ati ururimi rwampaye inka ni yayo nirwo runyaze rukanca n'umutwe cyangwa ufite urundi ntamireba hirya arebye hino toya koko ntabwo rwakugabiye rukaguha inka ni yayo ari rwo rwakunyaga ngo rukwice ntibakureke ntuzongere umuvandimwe rero generali perezida wa repubulika y'u Burundi Evariste Ndayishimiye aravuga ati dufite umusundwe dufite umwanzi nkiho mu kirenge bya bindi byose urabivuga nkibuka uyu mugabo uyobora CNL yavuga amategeko icumi y'abahutu yandi yo kwa gitera perezida avuga magambo akomeye turavuga tuti umwanzi w'u Rwanda mu buryo bweruye ni umurundi kuko areruye kuko na mugenzi we yari yareruye arabivuga nyakwigendera nkuru nziza na minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Burundi ubu ngubu yigeze kuba muri Loni avuga ko u Rwanda rucuruza genocide biteze nabwo ibibazo bya diplomasi bikomeye cyane icyo gihe Olivier Nduhungire yari akirino hangana nawe mu buryo bweruye babyita kukarubanda ubundi ngo nushaka kumenya uko rubandi gutekereza uzatukane n'umuturage urebe uko abasohoke wumva icyo bavuga ibyabereye ku gishushu na Kakire ejo bundi batoga yura gishushu yegeranye na Kakire ariko ikiriho nuko u Burundi bwa dekareye u Rwanda nk'umwanzi kandi kuva kuri nkuru nziza uyanatowe nawe igihe yiyamamazaga za harimo ibintu bibiri byavugirwaga mu ngoma mu nda y'ingoma i Burundi nuko nkuru nziza atashakaga Ndayishimiye yari afite umusiviri ari buhe uriya mwa byatangiye bavuga ngo ni umugore we bigeze mu gihe cy'amatora noneho bigaragara ko atari we ariko hari undi musiviri uhari abajenerali barica bavuga batoya twe dufite uwo turi buhitemo Ndayishimiye ndaramwicaje barambwa nabo Ndayishimiye aricara abana nawe baramamaza rwose rwose mu masengesho y'amatora umugore agahaguruka agasenga ukuntu Imana yabarinze koroni ikabizatumara bareba bamara abanyarwanda ari abantu abanyarwanda tuzashira bareba abazankuru nziza ati nzamesa umuntu ibintu byinshi byari bigaragaza ko igihugu gihanganye n'ikindi mu buryo bweruye hagati aho uyu amaze kuba umukandida Rwanda rwari rwamwizeye cyane kuko mbere yuko tuvuga ko rwamwizeye cyane imitwe yarwanyaga leta irimo kagiye ni P5 gusa feneri niba ari feneri ndashaka kuvuga P5 kuko yari impuzamakobe yari impuza yari impuzamiryango y'inyeshyamba basankara sinzi bande nyaruguru ibintu byose bikarangira bavuga ngo ni Burundi ubundi ukumva intambara yarose ngo batoraguye abantu baguye mu mazi bati na Barundi bishwe n'abanyarwanda babata hano ati na abantu b'abanyarwanda bica Barundi bati u Rwanda rushoti nta cyemezo ko ari abacu ubwo ni abanyu mu by'ukuri navuga ngo ishusho yagaragaraga ko bitabanye neza ibujumbura abanyarwanda babagayo bamwe bari mu bantu bahunze mbere y'uko impunzi zihunga njya nibuka hari umunyamakuru mugenzi wacu wakoraga kontakite ngira ngo wabagayo mu ijoro rimwe rero igihe barasaga za radiyo n'abanyamakuru bahunga ntabwo nzi nawe uruhande yari iriho impamvu bamuhize batyo ariko abanyarwanda bo bahigwaga bukware
yaduhaye inkuru y'ukuntu yavuye ubujumbura nsanga hakomera kurokoka asohoka mu nzu uko yakabaye cyokora afite ngo amadolari 400 mu ntoki abona umupolisi aramubwira ati mfite amadolari 100 ngeza ku kibuga ariko ubwo rero bamushakiye itike y'indege arayamuhambwa ati kugira ngo ugereyo biragenda bite yamwambitse uniformu ya gipolisi y'Burundi cyane modoka yinjira mu kibuga ari nk'umupolisi bamuterera isari abandi bamucaho ati bite kubona umupolisi mu by'ukuri ntiwajya kwitegeza amaso ngo uvuge uti n'umupolisi wa karere cyangwa se we aramubwira ati we nugera kuri toilette wumvishe bahamagaye bati Rwanda ya kwa kundi bahamagara ati Rwanda yabagenda naba ku muryango wa gatatu wenda bya bindi byose bibereye mu kibuga dore ko nta makuru mfite vandimwe yikoza muri toilette asigama imyenda yakuma ku misiviri yasohoka yubitse umutwe ati naruvutse indege ivuye aho atari kugurumva nambaye uniform ndaho nitsimye muri toilette araza aramubwira ati hano habaye abantu benshi rero hari undi mupolisi ngomba kuha urama kandi cyangwa nkurekuhe ugwe mu kibuga nawe yari asigaranye arayamuha ava muri toilette atyo bagita kuzamura igiciro ukurikije ku bicuruzwa byavuze ku isoko ariko ibyo avuga ati mu kibuga barimo baramushaka n'ahandi barakeka ko ashobora kuba ari kujyana Rwanda ya yinjiye no mu ndege ntiyicara mu ntebe ajya muri toilette ari kingirana gumamo jijisha bumvisha indege avuga ati mufunge imikandara n'iki n'abana bose bamaze kwicara hukamo yiruka yicara kandi bakoramo benda kumwica bati indege irahaguruka aho ukigenda nuko arica ariko nyine yagira ngo yumve ko iva itangiye kugenda nta ukizamo gukora control ndimo nari ntanze urwo rugero ntanga ishusho mbi twabonye amashusho y'abantu barimo gupfa Burundi baba abanyarwanda baba barundi hari ibintu bikomeye u Rwanda ariko nkuru nziza asiga umubano udahari uyu mugabo w'abaga perezida na ntuza General Evariste abantu bose bakoze comment ariko basanga ni umusirikare uri kumwe n'abantu ahandi yaje guterera abantu ubwoba cabinet ye cyangwa wa ministry be biganje n'abantu kwa nkuru nziza n'ubundi kandi ba bantu bari kare sindusikare no yafashe uwari ukuriye nakubwiye wari muri UN amugira ministry w'ubanyi n'amahanga kandi ubu ntago yavuganaga neza n'u Rwanda habe na gato ariko nanone babireberaga kure bakavuga batese Evariste gende muri abantu bari bamufitemo icyizere n'amaradiyo twavuganye nabwiraga ko nubwo byayibaza ariko bitatinda aho cyari igituma ariko nanone bikaruhanya bikuvuga ngo ese ndibuka ndi kumwe na Ramba kuri Sango nanone Ramba we yemeza ko tunasuhuze Ramba yarasohotse kandi bibaho umuvandimwe nimubona garutse mu rugo ariko abahinzi bari gukora akazi kabo abahinzi yagiye gute arimo aragosora ibishyimbo no kubihura bivuga ngo aba we yavugaga ko nkuru nzi uyu Evariste atazemera kwambara umwenda wa nkuru nziza kumwambara umwenda we nyine ngo akomeze akore nk'ibyo yakoraga gusa icyagaragaraga cyaje kugaragara nuko urwango n'u Rwanda nkuru navuga ni byiza kuri sisteme ziba ziyoboye aho umurongo mwafashe mu gukomeza muri ubundi byakomeje kwanga u Rwanda naravuze nti CNDD-FDD yubatse sisteme ikuze none yarubatse sisteme kuko iyi Amerika ije abanzi ba Amerika ku ngoma ya Bush bari abanzi bayo ku ngoma ya Trump babayo ku ngoma ya Obama baribo no ku ngoma ya Biden bazakomeza babebo ahubwo nda poshe y'umwe mu kuvana mu umwe uyu yanganaga cyangwa uyu turamuhuza gute uyu turamusiga karandi karange gute nicyo kiruhanye ibujumbura hari ibibazo bibiri kuvuga ngo ndi mu bantu bavuga ko ndayishimiye ashobora kongera kubaka umubano mwiza n'u Rwanda ni igihugu baturanye abaturage bivanze mu buryo kubarubanura bigorana nibuka hari na video yigeze itambukanya muri ministri w'umutekano avuga ngo umuntu uvuga ikinyarwanda wese bamuhiga i Burundi umubona ajya amenyesha abayobozi ko bamubonye umwishi polisi abantu batangira kugira ubwoba bamwe banavayo n'abahamaze imyaka ariko bafitanye isano n'u Rwanda ariko ikintu cyari gikomeye naribazaga ashobora kuba muri iyi ntambara yo kwanga u Rwanda yo kuguma hanganye n'umuntu baturanye hari ijambo nakunze nzarisubiramo kenshi
kugeza ubwo nzaryibagira kandi bizatinda. Umuntu uturanye n'undi yaba mu nzu y'ibyatsi ntakinisha umuriro. Ese ndibaza uyu mugabo azaguma ajya byina igishiri imbere y'inzu ye y'ibyatsi ngo arashaka kugikangisha undi hakurya cyangwa ahangane n'undi nawe azi ko cyamutwikira. Nkuru nzu ashobora kuba yarubatse uriya mubano mubi kaba ariko mbivuga cyangwa agahangana n'u Rwanda kuko ntabwo nzi uwahemukiye undi mbona barwana cyangwa batumvikana. Buriya muri diplomasi haba ibitangaza ugiye ukamenya ariko ibyo tuzabimenya muri cya gitabo cy'ibyanditswe byakozwe n'intumwa. Mu byakozwe nimo tuzamenya uwabangamiye undi buriya. Ariko tukareba ngo koko nkuru nziza yaravuga ati nshigaje umwaka umwe ashobora no guhanganamo akavuga ati ndasiga mwumvishije. Ariko si uyu mugabo uteganya ko ashobora kuzamara imyaka icumi manda ya mbere ikarangira agafata iya kabiri yahangana n'umuntu baturanye icyo gihe cyose. Abaturage bashaka kuza kugurisha indagara zabo bafite amamesa bashaka kuzana. Abaturage bo mu Rwanda bavuga bati reka twigurire imbuto zirahendutse. Ukibaza ngo nubwo yaba wenda atanyuzwe azemera. Nemeye ko Ndayishimiye agiye guhindura ibintu ubwo yemeraga ko Covid igeze i Bujumbura. Buriya muri hari ibyo ashobora kwemera kugira ngo abashe gukorana n'ibigega mpuzamahanga n'abona inguzanyo n'abona amafaranga. Nicyo navugaga ngo kuba igihugu hinjira amadevize kuba yarabanje akemera ko Covid yabonetse yatangiye avuga ati nta kizadutwara ageze aha ariko indwara yaje. Buriya mu Burundi bari mu mibare myinshi iyo Covid bayiha agaciro ntago amatora aba yarabaye yego kandi mpamya ko nabo send the day for the day uko babonaga nkuru nziza uretse ibyo yafata byose nkuru nziza Imana imuha amahoro n'umugisha niwe muntu ngo azize Covid Bujumbura wenyine ibyo yakora byose gusubira ku butegetsi byari kubangiriza mu buryo ubu n'ubu cyangwa ubu hafi ya bwose icyo ni kimwe kuko nabarwanya leta y'u Burundi none bari kwababonye icyo kuvuga ngo yishe demokarasi yishe gahunda yiyongeje manda bamushaka kuyongeza manda ahubwo noneho icyo waruvuze cyo kuvuga ngo imiyoborere ye ishobora kuvuga ngo aratinza harimo nk'ibintu nka bitatu navuga ko u Rwanda rwari rufite yendi inyungu zitari umweru mu bibazo n'u Burundi njya mbivuga kuko twari dufite amatora 2015 y'itegeko nshinga yo guhindura kuvugurura itegeko nshinga 101 harimo n'izindi zavuguruwe nuko iri ariyo abaturage twanga niyo yari mbi cyane niyo nuko ariyo abaturage twishakiraga ariko izindi zari nyinshi. U Burundi buhana imbibi n'uturere turindwi muri 30 tugize u Rwanda no kuvuvanya Ngoma Kirehe Bugesera Nyanza Kisagara Nyaruguru Nyamasheke na Rusizi mu turere dutandatu ufashe uturere dutandatu muri 30 no turere tutagira ingano ubwo ukabara n'utundi kuko buri uvuze nya Gisagara buri uvuze nahuye iyo uvuze Bugesera hari igice kinini cya Rwanda kiri kuri Bugesera na Kigali bihari byagiye bigaragara ko iyo mu Rwanda habaga akantu gatoya abaturage batagize hari abagiye bahungira gacaca mu Burundi twari kubona impunzi nyinshi mu Burundi zihunze itegeko nshinga zarashobokaga ariko havutse biriya bibazo abantu wajya hantu se mutari kugira nawe wavuga uti ntabwo byoroshye ntabwo nzi niba uhungira hantu wizeye gusa igiteranyo cy'ibyo byose amatora araba mu Rwanda y'u Burundi imanda nayo yahira atangira ijyamo iranashira imyaka 5 irarangira ari mbiri mbiri basakuza baratora ako president atowe mbona ko Rwanda rwakoze geste nka 7 kuva muri kwa 5 k'umwaka ushize zifite nicyo zivuze kuri urugendo rw'uyu mugabo iya mbere uburyo amatora yabayemo ntacyo abarundi bashinja ku Rwanda yego ku matora ntabwo bigeze bavuga icyo bashinze Uganda ejo ndi yavuze ko Rwanda rwariyo mu matora sinzi nari warwa rufite amajwi cyangwa amafaranga yo guhuma ntabwo bamenye uko babigenzaga burugiye kwibara neza amatora ni nk'ubukwe umuntu ashaka kugutungura kanagutwerera kandi kuzuhora umwoneshereza guverinoma ziratwererana ntabwo zibivuga yaba ari umukandida uyu n'uyu ariko bashobora kohereza intumwa yihariye ikajyana amverope murafite ibirori aya ngaya muzagukodesha akadrone byihuse njye mutwereka amafoto mujye mutwereka amafoto avanguye n'amajwi
sibyo ayo ni amatora noneho anarangiye haba felicitation yego kugeza ubu felicitation ntayiragira Uganda nubwo batara ushobora kuba wenda itaragera yo ko batara confirma ariko draft yarakozwe okay yenda hasigaye sendi ariko haho yaragiye haza ku ibyago twohereza iruhuko ridashira muvandimwe inkuru nziza atashye atashye haza kubaho Perezida Kagame ni ukuriye East Africa habaho ko muri East Africa idarapo rimanuka ku bwa nkuru nziza witabye Imana n'umunyamuryango cyo kwiki kinyamuryango urundi hari hatowe undi perezida atararahira sinzi uwabyinisi ariko no kuba byaba ku ngoma ya Perezida Kagame nacyo ni ikintu cyiza ku muntu bari bahanganye mu buryo yamuvugaga nuko yamwitaga haza kubaho ingabo za Red Tabara zateye u Burundi zihungiye mu Rwanda Rwanda rurazifata rurabasubiza ntago rwabashubije rwanaberekanye twabonye baberekana sinzi uko byarangiye ntago babashubije kuko ngira ngo haracyari imbogamizi y'uburyo bw'ibihano mu Burundi baracyafite igihano cyo kwica ariko mu Rwanda nta gihari niba bagumane rero akenshi ibihano gutyo bisumbana burya avuka ikibazo kuba nta n'amasezerano ngira ngo bafitanye yo guhanahana imfungwa n'abanyabyaha ariko byibuze barafatwa ubwo byahaye n'isomo n'abandi ba Red Tabara kudakina baza aha hari hashize iminsi abateye mu Rwanda basubira mu Burundi Rwanda rwarerekanye n'ibikopo biriho by'ingabo z'u Burundi ariko Rwanda rwo ababurura bafata biranavuga ngo nibyo bitero bisa n'ibicurereye kuko nta gushaka gushora intambara ahantu udafiteho wahongera bikomeye haza impunzi gutaha impunzi z'abarundi yego barimo barataha irani insinzi navuga ya Evariste Ndayishimiye gusekiriza igihugu abantu bagataha kwicyo gihe ashobora naba n'abatera inkunga n'abagira gute ashobora kuvuga ngo sofa icy'amahoro kirarangiye kimyiryane kirarangiye reka tujye kuri plan de development y'igihugu tuno n'igihugu tugiteza imbere ejo bundi twumva ingabo za Centrafrica z'abarundi zatabawe n'iz'u Rwanda u Rwanda rufusha umusirikare n'Urundi izazitabaye nta nubwo zari ziri muri mission ya UN izazindi z'ubufatanye nizagiye z'ubufatanye na Centrafrica kuba hari mu buryo bubiri niba ari bihugu wavuga kuko ngo birangana ntago bamwe baza kwitangira abandi niyo babazirika abandi bakahagera byatinze mu gisirikare iminota itatu irahagije ugasanga umuhango warangiye sindajyayo mbibona mu makuru mu makuru ariko ikiriho zahise zitabara byibuze rero iki gihe biba bivuga ngo hariho n'ibiganiro byabayeho minisitiri w'ububanyi n'amahanga wahanajyayo bahurira ku mupaka abiperereza bari barahuye abingabo abingabo n'iperereza bari barahuye hari ibiganiro bitanga ishusho ko niba hari n'icyo batarimo kumvikanaho barimo barakivugaho ku buryo rero ejo nkuru nziza anako nyakwigendera rero arangarukamo Ndayishimiye ejo Ndayishimiye yavuze navuga ngo ni ijambo risa ni ryatunguranye reka turyumvishe n'abakunzi bacu yego ubu turamaze kubona yuko icyo dupfa cyamaze kumenyekana bakizi tukizi kandi bagikuye mu nzira bajya muri azikara abapanga u Rwanda dusangiye byinshi dusangiye ururimi dusangiye imico ntibibereye yuko rero twakwate ko turaryama mukangira ngo kubera turababyara tatuyo turabyaruzanye baravuga batubonye abavukana batase tuje mu hagati kuko wowe barabanza ko bapfa kandi bashaka kumvikanako bavuga bati mwene wanyu niyo yabaranje gukubita agafundi arahindukira akagukubita umuhini harya rero jewe ndafise icyizere gikomeye cyane ku igihugu cy'u Rwanda ejo tuzoba dukundana kuko ubu twabanze kubona icyo dupfa turakinzi ako ni agace kamwe hari n'akandi kuma tubazanyaga none burya twapfiki kajya gusa ariko kandi uteranije ntiboba mu karere kose mu isi yose aricyo gihugu cyo rero azavuga ngo kirakana n'u Burundi kandi tuvuga ururimi rumwe turabavukanye
turizeye neza yuko aho kera bizogenda neza kuko ubutabana kw'indongozi zatangwe kuza ziravugana ku rwego rw'urwego kandi biriko bigenda neza cyane. Nuko amagambo avuze harimo nk'atatu y'ingenzi, hari ababyara, hari turavukana, hari agafuni, hari n'indongozi ziri kuvugana. Bra hari abantu baba ari abantu beza mu bintu bimwe, njya nkundi inkuru ziba muri za Bibiliya. Pahuro ngo ari mu nzu y'imbohe bamubwira ko uwo yahanuye yageze kuri uwo musozi Yesu. Nuko atuma umuntu arabwira ati ugene umubwire ko mfunze kandi ndi hano. Yumvaga kubyanga bikunda niwe muntu wo kumufunguza uhari. Ageze yabimubwiye, undi amubwira ati genda umubwire ko naje kuko impumyi zirahumuka, ibirema biragenda, mbese umubwire ibyo nkora kandi nibyo wabonye. Ndasubira yamubwira atyo. Nzanye iyo nkuru ivuga iki? Hano yari yamutumye, ariko se ni we bavuze cyangwa hari undi uzaza? Ati ngenda genda umubwire. Ati ndati rero we ntiyamubwiye ngo ni iki? Genda umubwire ko impumyi zirahumuka. Genda umubwire ibyo wabonye. Ibyo wabonye ibitangaza. Bisobanura ko yahanuye yaje koko. Aragenda. Nari nzanye iyo nkuru y'iki? Nzanye iyo nkuru ukurikije uburyo perezida w'u Burundi Ndayishimiye arimo avuga amagambo. Ati koko twapfa kariya kantu, hari akantu arimo avuga gasa nk'aho bicaye bakagana bagasanga akantu bapfa ari gato. Hari ijambo kuba ari abavukanye cyangwa abavandimwe, kuba abantu bavuga ururimi rumwe. Aca n'umugani ko hari ugutuma iyo abavandimwe ngo nibatangira kurwana ntukajyemo hagati. Ati kuko niyo hari umubwiye ati umukubita agafuni aca inyuma akazana umuhini. Akagukubita umuhini, agafuni urabona hari umuhini hari n'agafuni. Aho kugira ngo agukubite agafuni agakubita umuhini, wenda akagukubita ariko ntakwica kuko agafuni kakwica. Numvishamo ibintu bibiri kuri aka gafuni. Harasa nk'aho hari undi muntu, hari ikidobya hagati y'abantu, hari undi muntu cyangwa arahari wowe wavuga gukoresha agafuni, waje agahagarara hagati yabo akajya abwira ati wowe ko agafuni ntaranogora, ariko uyu akavuga toya kambe mukubisa umuhini. Wenda bizumvikana, asobanuye ishusho yuko ibiganiraho bigeze kandi umuntu aganira n'undi, inzego zirimo ziganira urwego ku rundi, byaba ari ububanyi n'amahanga, byaba ari umutekano, byaba ari ubucuruzi, byaba barimo baraganira umuntu ku wundi, inzego ku zindi, hari nk'icyo aratanga. Ariko igisubizo cy'ibi bintu kugira ngo tumenye ko bizatinda cyangwa bizatebuka, ntegereje Kigali. Iyo bigeze hari umunyamakuru uvuga ati ubutegetsi bwa Kigali, ntegereje ko mu butegetsi bwa Kigali mu biganiro reke bagira ubusa ako disi muheruka. Ashobora kuba ari muri guma mu rugo. Ubu butegetsi bwa Kigali reka turebe mu Rwanda. Iyo urebye mu mibare yenda ya politiki yari yabarikaga, sibyo? U Rwanda reka mbetinge nubwo nta maci igiye kuba betinge kanumva, sibyo? Hari Congo Kinshasa, hakaba Burundi n'u Rwanda, iyo ni axis imwe. Hakaba u Burundi, oya, hakaba u Rwanda, Congo Kinshasa na Uganda, iyo ni indi axis. Kandi zidafite, zimwe zifite uburyo zibanye ariko ibibazo ntibisa. Ku buryo Uganda ishobora gushuka u Burundi ariko igira ngo igire inyungu kwiye akise yahawe. Urumva wenda ntabwo ubona nabyumvise ariko ruze urenderanya. Ugize uti uretse gato, ku buryo u Burundi bushobora gushuka Uganda buzi ko buri bugire inyungu kwiye akise. Ugize uti abantu baragendaga kurwana ari abavandimwe. Hari undi uvuga gufata ifuni. Undi ati fata ifuni umene umutwe. Unda kubita umuhini. Oya, ntabwo ndigeze mvuga wavugaga gufata ifuni. Nakubwiye akise ebyiri, sibyo? Izi akise, sibyo? Ufashe ubwo icyari gisigaye, kuko mu izi akise zose ugarukamo ni u Rwanda. Dufite u Rwanda, ni abize nsambure barabizi.
dufite u Rwanda tukagira Congo n'u Burundi tukagira u Rwanda tukagira Uganda n'u Burundi ni centre no u Rwanda Congo na Uganda ugarukamo ni Congo n'u Rwanda ubwo igisigaye umuti wa mbere umurimo w'umuti ni hagati y'u Rwanda na Congo hari ikintu nsaga abantu bakwiye kwiga ndi umuntu arimo kujya impaka ahanganisha ibitekerezo niba tuvuze ngo hari byo nkuru nziza yakoze bitari byiza sobanura uburyo ibyo yakoze ari bibi ugereranyije n'ibyiza yagombaga gukora wikoresha amagambo ugiye iyo mbonye umuntu yakoze comment atukana icyambere cyo bimbwira nta biragoye ko mbona ikiza cyaje mu gitekerezo cyawe harimo nibitutsi rwose umuntu uri butuka mu president umuntu watuka mu ministry umuntu watuka mu politisiye gye barani bo baduha kazi nige nge mbona abasore ba showbiz batuka ba star ba showbiz kandi aribo urumunyamakuru ubandika kuri showbiz cyaguvuga kuri showbiz hakwirwa yose aba showbiz n'ezi burumva tari butwika umurimo wawe ndimo ndavuga ngo abantu twige gukura dukuze guhanganisha ibitekerezo kuko ikikubwe umuntu yarimo kuvuga nkavuga ngo giye ntago nemera ko Joseph yambara ishati kubera iki kamwe ibara risaniri ibyiza byaryo nkasobanura ibyiza ry'ibara mfite na Joseph agasobanura iki apana kuvuga ngo Joseph nubwo yambaye ubururu iserega yahoze yambaye icyatsi oya nubwo yambaye ribara kandi muri televiziyo green bari iri buveho ugurajyanana n'igituza cyose nyine bikagaragara impamvu nino oya wowe kora comment ihanganisha ibitekerezo bishingiye ku bindi yavuze wishingira ku se wamubyaye umuntu ashobora kubyarwa n'umuntu utari ufite n'igihumbi ariko wowe yabyaye agakora akaba ari umumiliyoneri umuntu ashobora kuvuka mu muryango ukize uyu munsi akaba adashobora no kubona igihumbi nawe icyo gihe yo mujye mureka gukora nta gahunda dufite yo kuvanaho comment nta gahunda dufite yo kuvanaho ibitekerezo by'abantu kuko navuga ngo abeza nibo benshi n'abasigaye duhinduke twubaba dutegeka twubaba tuyobora niba hari police icyemezo cyafashwe n'umuntu mu buryo ubona butaryoshye mubwira uti iki sicyo iyo kiba cyiza cyari bugende gitya kandi kugira ngo wende ushobora kuba gikoze utakizi iyo kimenyori bugira utyo siko fitwe muri salamu turavuga ngo ari hamdulillah amina